ihanagure neza ubwo rero kugira ngo so wanya manuka asanga uri kwipfunetswa aho ngaho hanagura vuba uri kurira mata so wanya naje ramubwira ngo iki ramubwira ngo twagukubise twakumeshesheje amakariso uramubwira ngo iki ariko se wowe nta nubwo uzi kureba kuri murakereza umuntu okay mbwirira mugabo aza kingura tugende akowe ntabwo wakica umunsi w'umuntu ngo ureke ugende neza urangire utashyizemo uwo mwana wowe na mugabo mupfana icy'ubundi wavuze ngo mbwira mugabo akingure ubona ryo ni kosa mpoze mugabo ataraza ninde wakinguraga Safina ntaho hari twamwirukanye none se ubu ni gute wahamagara umukobwa hari umusore umva rero ngubwire hari ibintu ndambiwe ndambiwe kandi nshaka ko bisobanuka ugira umutima mubi wa mugore we ugira umutima mubi uyu mwana bamwishizemo agufite isambu ndavuze ngo muradikanyije mwegeranye imirima yumva ndavuze ngo hari ibintu nshaka ko bisobanuka muri uru rugo guhera uyu munsi nshaka ko mugabo asohoka cyangwa uhitemo hagati ya mugabo cyangwa ngewe ohoha ohoha shogoshera ariko iyo umbwira ngo nshogoshere uje ugira ngo ngewe ngo narizanye muri uru rugo aho banguye ntago hazi nezo uri kunkangisha ngo cyangwa ngo ngende bakubwiye ko abakobwa bashize mu gihugu bakubwiye ko abagore babuze ariko noneho rero agahinda gake nk'uwapfishije mukeba ntago ngiye ahubwo nakumenyeshaga ko mu mutungo wanjye nawe mugabo ntari we mbere wamubwiye ko mbwire icara ntutugende nakubwiye ngo kugira ngo intambara zanjye nawe zigabanuke nuko mugabo agomba gusohoka muri uru rugo cyangwa se ugahitamo kimwe kandi umwana umuzirira iki bakubwiye ugahitamo kimwe kubera yuko mbona mugabo yarabaye ikibazo muri uru rugo ahari hari ikintu ntajya nsobanukirwa neza ariko se Carine waretse tukagenda ibyo bintu uri kuzana reka mbaze nkubaze hari ikintu ntajya ndakubwiye nibwira mugabo kimwe tugende utangiye kunsomera disikuru iyo ubonye mugabo uhita wibuka ibihe byiza wagiranye na nyina yego ngize amahirwe nta mwana uri kutwumva izi nibyo bya nyina umugabo ubize nyine tutu akosheri wese nkubwira aho natangiye kuganira nabi ngahekera tugende tubivuga no sibyo gira ngo kingurire kingurire tugende gira tugende Sheri ya gukuranye na mugabo mu mfuma ari we mutwibera ubona rega tangaye wapanga gusohokana n'umuntu ngo bigende neza ntabushobora gupanga ibintu ngo umunsi ugende neza utavanzemo umugabo none se Sheri ko tuzi tugiye gusohoka ugiye usubiye mu rugo nakubwiye ngo hamagaranye na mugabo gusohoka ariko ko nawe yari umugabo rero ndashaka nabi nashatse umva ntukanyibutse ko washatse nabi ntukanyibutse ko washatse nabi cyangwa ureke mvuge cyane Prince abyumve ntukanyibutse ko washatse nabi kuko n'ubundi nicyo wari waragiye ushaka muri nyina wa mugabo niko cyane tata nari munsi wahisemo kunywa amazi kandi tuzi noneho nawe ubwo gukoresheje muri iyi nzu ntituzi two mu hoteli tumbabarira kwa Mary Boss reka rinywera amazi sha sinyikoso ese yakoze mu rumo aho nega ngubaze uyu munsi uzangani wazana teta ngo dusure ubona harimo ikihe kibazo reka sinjya ngenda nabanza umva ngo ubwire rero ikintu nagwamagaye ufite ikibazo gikomeye noneho birenze ibyanjye ibyo nivugishwaga ngo ibintu birakomeye burya ngo hatakanyira ubukozwe mayego utavuga utarabona utavuga utarabona sha cyagenze biteze ka nagiye kumva mu minsi yashize umva telefone yahamagaye na nimero na yo kumva ngo nguhore kubwira hari umwana wo mu muryango wanyu twatoraguye nako twafashe abajura bari bamumuhohotera
none yaraye hanga twa turi kugira mu murangire tugiye kumuha motemu umwana wawe bane yaba no wanye ngira abana banga se kubyo arimo watakara bakarenda kundangisha none yaba banda hoze ni mu mereze no nange nyine nabanje kwibaza nk'ibyo byumbwira yego ni mugabo yandushyiye imana yezo ngo wabime indushyi yawe mba numva irampamagaye nyine nageze I Kigali ninjoro ntaza aho ndi kujya baranyambura ubone bamwambura amagara Ako disi ngiye cyamugabo ndarakikunda iyo nkirebe mama nari cyane cyiza nuko cyahuye ni wari kase nka mugwera suka mujyana kase gaya ba mama kwiraje kandi barabimbwiye kuko ndabana bato ko nese cyeye kubera ko yagize ibibazo akaguhamagara ngaho se byagenze bite mbwira yaraje se cyangwa wamuhaye agiye kubona mbona bungukanya agafuka nk'ako bahahiramo ibirayi cyangwa intoki ariko uza amahirwe yagize ari hese yaje shera ariho hariho mu kari mu he mama kubira kubona mugabo hano ubwo turi kumwe nange kuba ngo uri kumwe n'inzigo mu nzu ariko yaba ari imvugo mbi nkoresheje ndi umubyeyi ubu mugabo ari hano arahari uzi rero ikibabaje si uko umugabo ari hano n'igitangaje si uko nyine asigaye abahangara ahubwo kuva yakwinjira muri uru rugo ndakubitwa mu gitondo saa sita nimugoroba urakubitwa kubera mugabo se urakubitwa cyangwa kubera ko wenda umufata nabi cyangwa umutoteza ako reka nkubaze ndi hari ikintu na n'ubu ngubu ngibaza hari ikintu ntarasobanukirwa neza iyo hangavuzwe ikintu kuri mugabo papa prince umujinya uzamuka umureba ukagira ngo hari ikirunga kimurimo kigiye gutoka amurengera se kumurengera gusa ndakubwira ko nsigaye nkubitwa kuki ahubwo ndikwibaza aho nyina ntiyapfuye amusigiye ibirozi azazana muri urugo ahubwo nangira ibyo nari ntekereje siko dutekereje bimwe none se kuki mugabo wundi ari ahangaha yaje yohohotajya imyaka yose ishize nzi mwene wacu twari dusigaranye ngo nabonye ngo ari mwe bene wacu mwenyine dufite ngo mpitamo ngo kuza ngo mumfashe nabona se mushiki wawe amusize namusize mu baturanyi Erega ngaheruka ari n'akana ka mugabo nuko mperuka karacyafite bya byuma se mwagashirishijemo umenyo cyangwa yabikubira aho ngaho biracyarimo none wo mucyaro nimera byuma ubundi ko bimaramo imyaka ibiri bimumaze imyaka 10 na nange nyine nibyo ndi kwibaza ako kugikuramo rega nabyo na amafaranga asha ntayo yabonye muri iyi papa prince wawe mukirishijemo ko atajya kubimukuzamo azabimukuzamo buri bwira mubonye ntiyabyibukaga ugira ngo nabyemera ako ntekereza ko bizanamugiraho ingaruka kubera ko arabigumanye abimubaranye imyaka myinshi nawe byakamuhitanye abo ndi kukira byuma bitagera mu bisaze bivunga ku muntu abimira pfa aka bazungu urabazi baba bafite tekinoloji nyine bakoresheje ku buryo nta kintu byamutwara umva rero icyo ndagwamagara ufashe babarira ngiri na mugabo akiri muri uru rugo pe nta mahoro ari ikindi nari nanze kajya mu cyumba papa prince amuhereza cya cyumba cyo hepfo aho twarazaga abashyitsi nyine hasi abari ya mujyana nta kuvuga ubu sinavuga none iyo mvuze gatoya arampondagura papa prince none derutse kurwana ari ku manywa y'ihanga kwini niwe wacu kuzukiza ariko none aho kwini hagati ya papa na mama yumiwe yakuze uwakiza cyakora kwini wawe nawe azakugwa inyuma naramwibyaresha yonsa amaraso yawe none sohoka kuko tuvuge ibintu tubisubire turi ababyeyi natwe yego uriya mwana ni uw'inzigo ariko se arajyahe ari kurinda mbasanga arajyahe ntago wa mucyaro bafite inzu yenda kubagwaho yagiye wenda ko yazamutabika mu ruhuri ibibazo byiza kandi ikindi ngiye ikigaragara ikibazo runamwemerera azazana na mushiki we nabo babe Aha. Sao, sabaza. Baba we.
sinibyo bintu vuba wakoze ushaka umugabo ako nagatanga nubundi pe ku kure cyazaza yanzaniye umukwe umukwe mwiza namuri kumva duke urumuhe muhanzi se wowe aho undi mugabo tumaze kubona ko waje kuri ikigeragezo muri uru rugo ntabwo ubibona niyo ukabakabye ntabwo uba ubibona ntabyo ubona ntabwo ari wembaza ntabwo uzi kuvuga ntabwo ubibona ndabibona none ubwo habura iki kugira ngo ikigeragezo kiri mu rugo kivemo habura iki aka kanyuje nta mezi angahe uramara uraruye umukozi wanjye wowe ndabyutse mbuze icyayi ku meza wicaye rwose mwashyize kuteri mu matwi mwaryohewe ego hagati yawe nawe ahitemo usohoka kuko ntabwo natunga abakozi babiri ntabwo ufite ubushobozi bwo guhemba abakozi babiri ikindi we nzakwibutse kangahe kaho wasize nyoko atari ahangaha nzabikwibutse kangahe warabyibagiwe ubuse uko niri kumbungira we wamunga ukamungira mu rupanga iwanyu ubundi reka mubare kanicere ubundi nanze mubase neza wumva wifuza ko umukorera iki kugira ngo umpe amahoro ntacyo umva rero nkubwire n'icyo utaruzi ntushaka kumenya ikintu njyewe nkuzeze njye Carine nkuzeze uzica se papa prince ubimubaze natabikubwira uzagenda ubaze nyoko aho aryama azagusobanurira icyo umwangira urugwekenya amenyo kuri nde ndavuze ngo mbare kabiri ntajye kubona mu rupangu rwawe kandi narakubwiye ngo ntukarire ntukarire mu maso yawe ese ubundi burira ngo ngiye mpindukenya ego ntushobora kurira utera andi mbabazi yawe Safi. Come. Come on. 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 Aruwa birenze ku nguko mwaro. Maze wakubona wibombaritse ukagira ngo uri n'umwana mwiza. Ubundi dufate ibintu byawe. Kandi ntuhinze. Ntuhingire kubita nyoko. Aho nyoko ari warahibagiwe. Ari njye nawe ninde uhaza. Mbese mbabara ntabwo. Umva nkubaze. Wigeze ubona nza gushyingura nyoko? Aha aho mwamushyingwe ntabwo uhazi urahazi warahibagiwe ndahazi okay uzakumbura kuvuga ibyo zina mama uzajya ujya kuri muhamagara yo tuze ngo ufate ibintu byawe uviraho mama wambabaye mbasi mbabarira mugabo amanuka uzeho ntayandi nuko ubizi ko ntawundi muntu nsangana i Kigali ukuntu banyirukana nongeye wasubiye iwanyu mu cyaro inzu wasize uyigurishije ese ubundi reka mwibanditse akabazo k'abakora nsiko umurima babahaye ntabwo kera cyangwa aragurishije naragurishije mushiki wanjye kugira ngo yige sitasiyo pe ubundi ukinjira muri inzu narabibonaga kure baguzwa nk'igisambo
umaze ibyo iwanyu urabigurishije ntabwo ndi gisambo noneho uraje ushaka no kugurisha iyi nzu yego ntabwo ariko bimeze ngo akumfasha basi nkunyirukane iwawe basi icyo ushaka cyose nzajya nyikora ariko mbabara ntunyirukane hari ibyo utabasha hari ibyo uta mbumbura amaso izo ntoki zavuye ahantu ziri mbabariye ndavuze ngo mbumbura amaso izo ntoki zavuye ahantu ziri nakubutsaga ko ntari kuburana nawe kandi sindi no kukwinginga noneho papa Prince wigize jetire muri uru rugo aze kuza tuyirwane ndavuze ngo ufate ibyaho usohoke muri uru rugo gira vuba si wowe mbwira ninde mbwira mugabo upfuye amatwi nonde se wari kukwinginga Zana, you don't have to go. I got seen what thing you want. You have to look at Kajenda Wheel. I wonder if I want your fat out of it. Ego. Ego is a woman with out. Kwa yakureze nabi ndi ntandero yoko yagonze genda numara kwiga uzagaruke nzakwakira usezerere nde Prince cyangwa papa Prince wari kimwe kubona bigiye kwira nazo nazagenda ejo mu gitondo nashaka nkona usubirere mu usezerere na Prince waguhaye ipantaro cyangwa uyikuremo uyisige urukumva udashaka no gusezera umwana wanjye igu ngaho ugenda ihute se ihute Thank you.